Sinkeneye kureba nyakso kuri njye byo narabirengeza bakamukamira cyangwa ubireke ubu YouTube channel iboneza hatana muracyari hasi. Ko mbona hahindutse, ko ntasize ko atari ko masanze, ko ndeba habaye yamaye. Inyiga zirikurura cyangwa ukanda subscribe sikambakamba. Niba ntanege mufite mubireke, mwari muzi ko birangiye, ubu nibwo bitangiye. Ubase man, ahagaze wakubaza. Ah, bimeze bite se kapo? Ni sawa. Man, ko wabuze, man? Yego, ko mvuye ejo bundi Kigali vuba vuba vuba. Eh, harya wari waragiye kwiga? Yewe, nawe nagiyeyo, man. Amakuru y'i Kigali sera? Sha, amakuru ni meza. Natwe inaha turashima Imana, man. Gusa izuba wumve ngo ni danger. Imyaka yarumye, reba ibi wamenya ko ari ibishyimbo. Izuba ryo mu Byarumye. Bugesera nanjye ndimo ndaribona. Ese man, ko mbona wahindutse, kandi nzi ko ku kigo wigagaho baryaga akawunga gusa, ukaba usigaye ungana na fisi, reba inda usigaye ufite. Hazareba narananutse. Ubundi imbere yaho twararyaga, man. Nugiye mu mujyi, man, twifata nabi. Mu mujyi turarya. Hey. Ubwo se murya akawunga ra? Wapi, umuceri, inyama rimwe na rimwe. Niyo kuntu ndi kukubona nyuma y'imyaka 2 yonyine, Yesu uraba mukubye kabiri. Sha, nashaka bari kunyumva nabyimenyere, ari kuba muto kuri wowe. Umva rero we, mbanza mubwire, man. Njye hano mu mujyi, man, mbayeho neza. None biriya bavuga ngo ngino mu Bugesera ngo hari abatubuzi, njye i Kigali nta batubuzi babayo, barabaciye. Barabaciye bose, babamazeho. Niyo mpamvu umuntu arya akagenda akabyibuha. Wibaza se no mubyibuho narawukuye he? Eh, birumvikana, ndi kubyibonera. Noneho twebwe ntabwo uzina izuba rirava, riva umunsi umwe. Uzi ejo imvura yaguye, yaraguye amazu irahasenya. Hano hose hari amazu, hari amataje, ariko harasenyutse. Imvura igwa rimwe n'izuba rikava rimwe. Wumva ibitangaza karitsiye yacu isigaye. Nyine ndabibona ko aba musitari. Ahubwo se umagara iki ngo nigende, man? Njye mfite byinshi byo kujyamo, man. Izo abatubuzi bari muri ino karitsiye. Abatubuzi? Mana yanjye, ahubwo se we ntabwo warakujyaho? Njye nta mutubuzi urangira. Niyo mpamvu nabikubwiye ngo njye muri Kigali kubera ko ariho namenyereye. Niyo mpamvu usanze narabyibushye. Dore ahubwo Bugesera imaze kunanura, nashize. Man, nimba udashoboye kwizera ibyo ndi kukubwira, Eh. igendere, kuko nari ndi kukugira inama nka mugenzi wawe. Bamwotsa imyungu kweli. Ko nari ko bakuze ngo basanga ahubwo urimo urakura umanuka hasi. Uzi ko wagira ngo uri isabune? Ariko imbere yawe rero mbwira ko nta kintu kizima urambwira. Wambwiye vuba vuba nkahita nigendera. Okay, ubwo ibyo nakubwiye byose ni ubusa. Noneho ngere nkubwire. Ehe. Nimba utari kwizera ko abatubuzi bateye muri ino karitsiye, ahubwo wowe baragutuburira usubire no ku ishuri, kandi muri mu biruhuko. Genda wowe uri imbwa, man. Ubundi abantu nkamwe mwabayeho gute, man? Mani, abantu bari gutubura muri ino karitsiye. Shato ka mwana, twebwe abo ngabo turabamenyereye mwana. Abantu b'imbwa nkamwe mbaye mwebwe. Ahubwo nawe mbona ushaka kuzigira nkabo. Ariko uriya musenzi uri kunyinisha, wamwereka ko ibyo ndi kumubwira ari ukuri. Si uyu mupira mukuyemo ko mbona handitseho Magambo Comedy, ni ya matisheti yo ku kigo cyabo se? Ariko ubwo hariho akantu ka Magambo Comedy, ubwo Magambo ni izina rya channel nyine, Comedy ubwo ni comedy nyine zino bakina. Eh, nabisobanukiwe. Abantu b'imbwa babaho. Buriya abona njye abatubuzi ngo bara abatubuzi se bavuye. Njye ikintu ugomba kumenya abantu b'imbwa babaho, urumva? Se kandi. Sha, bonye isomo, ntuzongere kumenyera. Inama nta mikino ihaba. Nimba mubwiye ikintu ntukemere, uba ugomba kukibonera. Mwana, urantangaje, ni izina ry'Imana. Mwese wari uzi ko ibyo ndi kukubwira ari Niwe muntu ibinyoma? wa mbere unyemeje. Aka gapira niko nari nsigaye konyine gusa kaca ni amagambo iriho abana batwika gusa. Nanjye uwo mupira nawe nawukunze pe, numva nshaka kuwugutwara, ariko nuko nibutse ko twasangiye akabisi n'agahiye. Kandi ubu wabona ari wowe wenyine nyine uzi ibi bintu wenyine. Wapi, ntabwo ari njye gusa. Nakubwira ati ni karitsiye yose, ariko nyine abaje vuba muri ino karitsiye nta kintu bazi. Ah, salama kapo. Salama kapo. Man, ngere kambwire. Usirika ejo bundi igihe bantumye boss wanjye akabona ngo njye kumuzana ashaka fanta. Azanye igikobwa ikirarya batakugonga. Igibangonze. Igikobwa yaragihamagaye neza, icyo gikobwa kizari yanjye ndakibona njya amaso ku yandi. Ntabwo uzi cya Claudine, cya kintu cyo mu cyaro. Njyewe narakibona none njya amaso ku yandi. None wakwereka icyana ejo bundi igihe nariye. Narakiriye imvura idusanga mu nzu, umva. Ah, ko nawe usesha usigaye wirarira. Haya, nanga ari ukwirarira. Agasore katirara ntikarongora inkumi. Ah, akira ni nk'uko nyine agasekurume iyo katiraririye. Abantu bose barantinya muri ino karitsiye, ahubwo ukamubwira man, ubukene bwanyishe. Tumutuburire noneho iriya myenda yo tuyigurisha, urabona ko ari na mishyashya. Harimo ubuzima bushyashya. Salama basore. Wabyumvisha wa kintu? Meze Salama. bite? Bimeze bite? Meze neza njye Urimo ndashima. uraza wese atase wariye iki sha? Man, maje kurya nyine ibiryo bya ba boss banjye baba basigaje. Ako karya rugo mubaho neza we. Tuba Ndabona tubayeho urimo neza. uratemba itoto nko ku mwoyo w'aka karibu. Abantu b'inanga rero none se wambaye neza? Kuba nambaye neza aho usanga kuko no muri gihe n'ibisanzwe nambara neza. Baranzi no ngere Sha, kambwira. cyakoze araye ndabyemera Baranzi pe. cyane buriya. Wewe wambara neza. Imipira Ariko urimo uraseka cyane. Ya. Imipira ndayifite myinshi. Reka nkubwire. Ako karya rugo mukunda guseka neza. N'imipira ndayifite. Siko mpamvu zanjye ejo bundi amuhaye ibiryo nkabirya nkumva merewe neza. Ako karya. Kureba nyakso kuri njye byo narabirenge zarebe bakamukamira Kwicara hasi. Ndakwemera. Ura unyemeza uhita ugiye. Tubaye inshuti. Ako cara hepfo hari imbwa, mbega imbwa iriya mbwa ishobora kukijyana. Irambwa hano muri karitsiye barazirukanye, bavuga bati izi mbwa ntabwo zishobora kurya n'abaturage, abaturage barabirukana. Uziko yego Yesu ni Imana, uziko ibyango bihindutse ubusa we. Nsigaye nambaye ubusa ariko nta kureba nyakso kuri njye byo narabirenge zarebe bakamukamira Salama, salama. Amakuru yawe? Ni meza cyane. Ahubwo se, Ibi byangwa se mwabimpa nkabigura? Iyi ni iyawe, twaneguhera ubundi. Njyewe uyu mupira bitewe n'ukuntu Ahubwo uwukunze. asitonde uri muragura nani? Uyu mupira ni uwawe. Uretse ndeko kakubera ariko wamwe iki kiburu iki kiri Ako n'icyo se, kwana. Dore ni n'iy'umukara n'uwo mupira ni umukara. Byajyana mana aka gatiri ni ingeso uje unshaka amangaye bro. Mva nyine nkubwire man, twebwe ubundi bora bita rumva. Mbwiza ukuri njye ntumbeshye gusa tu. Ubundi mbere yuko tukubwira ibiciro, turakubwira aho imyenda ituruka, ejo bundi batazagufunga ukagira ngo iyi myenda ituruka ahantu kure muri Amerika nimba uhazi. Ushaka angahe mwe rero? Fata one we sensa wapi? Sensa se ziki? Dore bibiri. Wa muniga araje adufata twe twamusiza nkwiga araje adufata atagabamo amaso tugafata natwe twebwe n'ibirato tugendera. Banga 10 ugatora 5. Urumva we niyo mpamvu urabona wowe ufite urabona njye angahe? natekerezaga uburyo ki ndahita mbishyura vuba. Sensa zawe urazifite se? Ndazifite. Kandi ubwo buntu washyize iwawe. Ndayafite ari mu rugo. We tugende Ni nawe. umutipe njye mbana nawe ahita yambaye. Umutipe. Ari. Akirazibitse no mu mufuka. We na. Muzintwaze nyine. Muzintwaze nta kibazo. Ibikurura cyangwa ukanda subscribe sikamba kamba niba ntanege mufite mubireke mwari muzi ko biragiye nibwo bitangiye. It was at this moment that he knew he fucked Reka up. mbwire Satani, reka mbwire ntuze we, reka mbwire ngenda kubwiye ngo Satani ni ibiremwa by'Imana yashyizeho, ibaha power, ibaha imbaraga. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Umusore rero reka nkubwire, ibi bintu ni ubwa mbere mpuye n'umwaka wa danger. Gusa nyine narabyize, nigamo tekinike nyinshi. Uzi indi igiye gukurikira ni ukwiruka. Mva nyine nkubwire ariko si mwana nakuntu twasubira twafata ari amafaranga mwana. Ariko sha, iyo amagara atayo hejuru buri wese afata yiwe. Mwari muzi ko biragiye nibwo bitangiye.